Kuwa mbere ukwezi kwa cumi itariki ya cyenda 2023. Uyu ni umunsi wa 282 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Uyu ni umunsi wa cyenda w'iminsi 40 mu rugendo rwacu rwo kwiriza no gusenga. Hasigaye 31 ngo turusoze. Isezerano ry'umunsi. Ntabwo uri wenyine muri iyo nzu y'imbohe. Hari abantu barimo bagusengera kandi uzavamo utahe. Ibyakozwe n'intumwa 12 ku murongo wa 5. Nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe. Ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Amen. Aho hantu ufungiye, aho hantu umva kuri wenyine, humura ntiri wenyine. Haraba Imana yagurukije hirya no hino kugira ngo bakwibuke. Yesu urumva uri wenyine, urumva uri mu bwigunge, warihebye. Uribaza uzava, uribaza icyo uzakora. Ndagira ngo nkubwire ko humura, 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 turi wenyine. Itorero uri kumwe nawe, ko turagusengera huri. Muri iyo prizo urimo, ko turagusengera. Humura hari isengesho ry'abera. Aho hantu uri, hari isengesho ry'abera. Ubwo buzima urimo wenyine, hari isengesho ry'abera. Kandi igihe gito, Imana igiye kukubohora. Mana ibyo wakoreye Petero ukamukura mu nzu y'imbohe, ubwo yari arinzwe cyane. Itorero rikamusengera, marayika wakamukuramo. Niko twizeye ko n'uyu mwene data ugiye kumukurayo. N'uyiri mu bwigunge ugiye kumukurayo. Ugiye gukora ibitangaza byawe mwana. Abantu bamenye kuri Imana. Urakoze ko yatari wenyine. Ahubwo wamushiriyeho abantu benshi bamutekerereza, bamusengera, bamwibuka ndetse bamufite impuhwe. Urakoze data kubikoze. Urakoze kumwibutse kandi mutabaye ukamukura muri iyi ngoyi. Uyu munsi n'iteka ryose. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.